Yesu ashimwe mwene data. Reka tuganire ku jambo ry'Imana dusanga mu Baroma, ni ibice byaho bibiri, turahera ku murongo waho wa 7. Umutwe w'amagambo kuvuga ngo uburyo Imana itarobanura ku butoni. Imana twese iradukunda, Imana twese iratwemera, Imana twese iraturinda, Imana twese iraturwanirira, ariko cyane cyane ku bakora ibyiza, ku babana n'abandi bose amahoro. Iyo ubanye n'umuntu amahoro nawe bakubanira amahoro, iyo ugaburiye umuntu nawe Imana irakugaburira, iyo witwaye neza nawe bakwitwaraho neza. Imana ntabwo igira irobanura ku butoni, twese Imana iradukunda. Niyo mpamvu tugiye kugenda neza nk'uko Imana ibishaka, tukayikorera, tukayivugira, tukagendana nayo, bityo Imana yaduhumurije iteka. Umurongo wa 7 ari kuvuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora, izabitura ubugingo buhoraho. Abo ngabo bazaba bakoze ibyiza. Ngo uburyo Imana itarobanura ku butoni ni Abaroma ibice 2 ku murongo wa 7. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiraga. N'urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, n'urwandiko Pawulo yandikiye weho uri kumva ijambo uyu munsi wa none. Niba ushaka ubwiza, ukaba ushaka n'icyubahiro, ukaba ushaka no kudapfa, weho kugira ngo ubigereho uzabishakisha gukora ibyiza udacogora. Kora ibyiza bishimwa n'Imana n'abantu. Nusanga umuntu arwaye, umusengere cyangwa umujyane kwa muganga, cyangwa umusange kwa muganga umugaburire. Nusanga umuntu atambaye cyangwa yambaye ubusa, umwambike. Ntabwo ari kwambara ubusa buri ngo agende, ahubwo imyambaro myiza nk'iyo nawe ukunda. Icyo gihe niba uzi gushaka ubwiza, nawe ugomba guhereza abantu ubwiza bwo ukabaha ukaba bakunda, bakabona icyubahiro kibakwiriye, ukabubaha. Nawe uzubahwa, uzagira ubwiza, kandi Imana niyo ijya iduha ubwiza. Imana itagusize amavuta y'ijuru, amavuta ya kiyobozi, amavuta ya gihanuzi, amavuta y'icyubahiro waharaniye, ngo Imana iguhe icyo cyubahiro, ntiwakigira itagusize ayo mavuta. Icyubahiro kigaragarira umuntu wiyubashye, akitwararika, akagenda neza, akirinda ku kibi n'igisa nacyo cyose, nibwo uzagira icyubahiro. Wafashije umuntu azakubaha, nubaha abagenzi nawe bazakubaha, nugendana nabo mu byiza nabo bazakubera beza. Ariko niwitwara nabi, ntabwo icyubahiro abantu bakishakira, ahubwo Imana niki uragiharanira, ukubaha Imana, ugakiranuka, ugakora ibyiza. Icyo gihe nukora ibyiza uzemerwa, kandi no gupfa ntabwo uzapfa, ariko nukora ibibi uzapfa. Ngo dukore ibyiza kandi tubishakishe gukora ibyiza tudacogora. Ntucogore. Icyo Imana ivuze izatwitura, ntabwo ivuze ko tuzagira amazu meza, ntabwo ivuze ko tuzatunga imodoka nyinshi, ntabwo ivuze ko izaguhereza kari agasozi kose. Oya, ahubwo iravuze ngo izakwitura ubugingo. Imana izakwitura ubugingo ikurikije ibyiza byawe, izaguha icyubahiro ikurikije ibyiza byawe, izakurinda gupfa, izakugaburira, izakurwanirira, izakuneshereza mu nzira, izakurinda indwara z'ibyorezo, kubera ko uzaba wakoze ibyiza udacogora. Ariko none ngo reka gukora ibyiza, bakubona uri umujura, bakubona uri umusinzi, bakubona uri umusambanyi, bakubona uri umugambanyi, bakubona utubahiriza gahunda za leta, ukora ibibi byinshi, uri umunyamafuti, uri umunyamakosa, utubaha abayobozi bashizweho, kandi ubuyobozi bwose bwashizweho n'Imana. Kubaha abayobozi b'ahantu dutuye batuyobora, n'igihugu cyacu tucyubahe, tunacyubahishe n'abakiyobora abayobozi Imana yaduhaye. Bityo uzubaha pasiteri gute nawe utiyubashye? Uzubaha umuvugabutumwa gute, ndetse n'abandi bafite inshingano bashinzwe mu itorero bavugira Imana, nawe utiyubashye? Manza rero uyubahe, ushakishe gukora ibyiza udacogora, uzareka Imana itazakwitura ubugingo. Ntabwo Imana izaguha ubugingo ngo ikwime ibiryo, ntabwo Imana izaguha ubugingo ngo ikwime agakiza, ntabwo Imana izaguha ubugingo ngo ikwime yanzu imwe washatse, imwe wifuje, kandi Imana izabirwana nabwo ibonye kuri inyangamugayo. Ntabwo Imana izaguha ubugingo ngo ikwime imodoka nziza igezweho y'abanyacyubahiro. Izakubahisha, umanze wubaha abagenzi bawe, umanze witwara neza, uzarebe ko nawe Imana itazakwitwaraho neza. Ubishakisha gukora ibyiza udacogora,
ubishakishe gukora ibyiza udacogora, ukorera ibyiza umudamu wawe Imana yaguhaye, ukora ibyiza umugabo wawe Imana yaguhaye, ukora ibyiza wa mukobwa cyangwa musore utari wubaka urugo, kugira ngo umufiyasi wawe abone gukora ibyiza. Abantu bagutangira ubuhamya mu mudugudu, bagutangira ubuhamya mu rusengero, bagutangira ubuhamya mu nzira zawe zose. Kora ibyiza udacogora, niko urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ruvuga. Tuzi abantu benshi bakoze ibyiza muri Bibiliya. Wa Mushunemokazi yagaburiye Elisa, yanyuraga ku nzu ye agatambuka amanywa nijoro, yari umuhinzi, yari umworozi, yari umutunzi, yari afite byose, ariko nta rubyaro afite. Elisa abonye ko namugaburiye, arebye ko namucumbikiye, akamuraza ahantu heza, akamuraza mbese ibyo yanyuragamo byose cyangwa se ahantu yaryamaga, uwo Mushunemokazi akavuga ngo ibyo uzifuza byose n'ibyo uzakenera nzabikora, nzabikemura. Ariko icyo gihe Elisa arangije aritegereza, aravuga ngo uyu muntu afite agaciro, uyu muntu afite icyubahiro, kandi icyubahiro afite n'amazu, none araducumbikiye. Ese ko Imana yaguhaye ibintu ubikoresha uti? Byatuma Imana ikongera ibindi ikaguha n'icyo cyubahiro. Ese icyubahiro ufite ugihaho abandi gute? Ubikora uti? Niyo cyatumye Elisa asabira Umushunemokazi, aravuga ngo ndi kubona muri uru rugo nta mwana ubamo, ngusabiye umwana. N'uwo mwana byageze nyuma arapfa. Elisa arangije aravuga ngo ntabwo nabyemera ko uyu mwana apfa, murambarara. Umwana arongera arazuka kubera ineza yerekanye. Ese ineza yawe yatuma wibukwa n'Imana? Ese ugiye gupfa Imana akibuka kukongera iminsi yo kubaho ukazuka? Ezekiya ngarangije ngo agiye gupfa, Yesaya aramusanga aramubwira ngo ongera ubeho, Imana ikongera imyaka 15 yo kubaho. Kubera iki? Imirimo. Aragenda yerekera ivura, arasenga, aravuga ngo Mana ongera wibuke ko ari imirimo nakoze, wibuke ko ari abantu nagaburiye, wibuke ko ari abantu nafashije. Bityo binezeza Imana, yongera Ezekiya imyaka yo kubaho. Ese koko ibyo wakoze byatuma Imana ikongerera imyaka yo kubaho ntupfe? Kora neza uzemera. Wa mupfakazi wishyuzwaga, wari urimo umwenda, yishyuzwa ibye bazabijyana n'abana be bakabajyana bakabingwa.